Ni kenshi cyane dukunze kumva ijambo ubutumwa bwiza, tukabyumva benshi bavuga ngo reka tuvuge ubutumwa bwiza cyangwa se uriya muntu abwiriza ubutumwa bwiza. Ikibazo rero uyu munsi twibandaho ni ese ubutumwa bwiza ni iki? Ariko kugira ngo tubisobanukirwe turi bwibande cyane ku butumwa Yesu yabwirije. Ese ubutumwa Yesu yabwirije ni iki? Kuko iyo twiswe ngo turi abakristo tuba tumwitiriwe. Bisobanuye ko n'ubutumwa tugomba kwigisha bugomba kuba buhuye cyangwa se bujyanye n'ubwo we yigishije. Abandi bantu benshi baranavuga ngo ndimo ndabwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ariko Yesu Kristo ntabwo yabwirije ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ahubwo yahindutse inkuru nziza. Ari nayo mpamvu wenda bamwe bashobora kuvuga ngo ni ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ariko kugira ngo dusobanukirwe ubutumwa bwiza icyo ari cyo, n'ubutumwa bwiza Kristo ashaka ko twigisha, reka turebe twigire ku byo Kristo yigishije. Fata uyu mwanya rero ukurikirane, reka tujye mu ijambo. Nongeye kubasuhuza mbabwira nti muraho kandi amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose. Uyu mwanya rero ni wa mwanya mwiza dusangira ijambo ry'Imana, ariko kenshi tugaruka ku gusubiza ikibazo runaka. Uyu munsi rero ikibazo cy'uyu munsi twibaza ni ikibazo kivuga ngo ese ni ubuhe butumwa Yesu Kristo yabwirije? Iyo tuvuze ngo reka tubwirize ubutumwa, ese ni ubuhe butumwa twebwe dukwiye kubwiriza? Rero turajya muri Bibiliya. Fata Bibiliya yawe mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere, turasoma umurongo wa 26. Ni byiza ko duhora dusubira mu Itangiriro kuko hagaragaza umugambi w'Imana uwo ari wo ku kiremwa muntu, ndetse n'iminsi ya mbere y'abasogokuruza uko yari imeze n'icyo Imana yari igambiriye. Umurongo wa 26 haravuga ngo Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe, batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Kugira ngo tubyumve neza cyane, reka some n'igice cya 2 umurongo wa 4 n'uwa 5. Uku niko kuremwa kw'ijuru n'isi ubwo byaremwaga ku munsi Uwiteka Imana yaremyemo isi n'ijuru, kandi akatsi kose ko mu gasozi kari kataraba ku isi, n'ikimera cyose cyo mu gasozi cyari kitararuka, kuko Uwiteka Imana yari itaravuba imvura ku isi, kandi nta muntu wariho wo guhinga ubutaka. Urumva rero umurongo wa 7, Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Ku gice cya mbere umurongo wa 26 tubona umugambi w'Imana yuko kwari ukurema umuntu akagira ishusho nk'iy'Imana ndetse agasa n'Imana. Iyo bivuze ngo umuntu kumera nk'Imana ndetse agasa n'Imana, hari ubwo dutekereza ku isura, ariko ni amagambo atwereka imiterere. Umugambi w'Imana rero uko umuntu agira imiterere nk'iy'Imana, kandi umuntu amera nk'Imana ahe umuremeye, kuko aravuga ngo nzamuha ubutware atware ibyaremwe byose, inyamaswa zose n'ibimera byose akwiye kubitwara. Urumva Imana yahaye umuntu ubushobozi kuko irabufite, ntacyo yatangaga idafite. Kandi yivuze ngo reka mere nkanjye, ni ukuvuga ngo niba Imana ifite ubushobozi, Imana umugambi wayo kwari uguha umuntu ubushobozi ku isi. Ikindi kandi ku murongo wa 4 w'igice cya 2 tubona neza ngo nta kimera cyari cyakameze, kubera ko nta mvura yari yakaguye muri icyo gihe. Kubera iki? Kuko nta muntu wari uriho kugira ngo ahinge. Urumva Imana ntiyashatse ko ibimera bimera nta muntu. Ibi rero birongera kutugaragariza ko ibyaremwe byose byaremwe kubera umuntu, ntago umuntu yaremwe kubera ibyaremwe bindi. Iyo dusomye umurongo wa 26 muri kiriya gice cya mbere, iyo tubonye ngo Imana irema umuntu, nuko aravuga ngo nibatware, duhita tubona ko byari umuntu umwe bibaye mu bwinshi gute. Ahangaho uburyo Bibiliya yasobanuwemo ijambo ry'igiheburayo Adamu ari Imana yakoresheje ngo reka tureme Adamu, risobanuye ikiremwa muntu kikomoka ku butaka mu mukungugu.
ni ijambo rero ntago rivuze umuntu w'umugabo gusa. Iyo tuvuze Adamu na Eva akenshi twumva ko Adamu ni umugabo, ariko Adamu ni ikiremwa muntu, ni umuntu wavuye mu mukungugu. Iyo rero Imana ivuze ngo reka bagire, bihita bitwereka ko ntago Imana yavugaga umugabo gusa, oya, ahubwo yavugaga ikiremwa muntu, ubwo ni umugabo n'umugore, nk'uko tubibona no mu gice cya kabiri yongera kubisubiramo. Aha rero mu gice cya kabiri ijambo ry'Imana rivuze ngo nta cyari cyameze, nta mvura yari yakaguye, kuko Imana yari itararema umuntu, kuko umuntu niwe wari boss ushinzwe kandi uzita ku bimera n'ibyaremwe byose. Uwo ni wo mugambi w'Imana. Tubona neza ko no ku murongo wa 15 iyo usomye ku gice cya kabiri umurongo wa 15 n'uwa 16, Imana ishyira umugabo mu ngobyi ya Edeni, iramubwira ngo ngiyi yirinde uyikorere, yihinge, yikorere. Umurimo wawe ni ugukora, ukita ku byaremwe, ukabishyira ku murongo neza, bikaguma biri mu murongo. Umurongo wa 20, Adamu yita inyamaswa amazina. Bibiri iravuga ngo amazina y'isi nyamaswa uko ayo niyo inyamaswa zagize. Urumva bwa bushobozi Imana ifite mu ijuru, irarema, iha ibintu ubuzima, yita ibintu amazina bikitwa uko yabirabisohoje. Ubwo yavugaga ngo reka ndeme umuntu, noneho ngewe mfite ubutware mu isi no mu ijuru, ndi umwuka, ariko reka ndeme umuntu mu bifatika, muremere n'ibifatika, agira ubushobozi nk'ubwanjye, ampeshe icyubahiro. Urumva Imana yahaye umuntu kuba ubutware, ariko tuzi neza ko icyaha kije cyambuye umuntu ubutware, yirukanwa muri ya ngobyi, muri bwa bwiza bw'Imana, hahandi Imana yaremeye umuntu kuba no gutwara, arirukanwa kuko yari yemereye ikibi kuza mu buzima bwe. Rero mbere yuko Yesu aza, byari byarahanuwe ko Mesiya azaza, umucunguzi azaza gucungura umuntu. Eza azamucungura muki, azamukuye hehe, amujyana hehe, azaba amugarura hahandi yakuwe. Mbere yuko rero Yesu aza, byari byaranahanuwe ko Yohana umubatiza azaza kubanza gutegura. Umva rero muri Matayo igice cyaho cya 3, reka dusome umurongo waho wa 1 n'uwa 2. Icyo gihe Yohana umubatiza araza, yigishiriza mu butayu bw'Iyudaya ati, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Urumva ubutumwa Yohana yabwirizaga, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Ese kwihana ni iki? Kwihana, ijambo kwihana bisobanuye iki? Ese ni ukureka ibyo dukora? Ese ni uguhindura ibyo twakoraga? Ni uguhindura inzira twagenderagamo? Kwihana ni uguhindura icyerekezo, ni uguhindura imitekerereze. Warebaga ahadakwiriye ukareba ahakwiriye, ugahindukira, ni uguhindukira. Iyo umuntu avuze ngo nihannye ibyaha byanjye, nasabye Imana imbabazi, ntago ari ugusaba imbabazi gusa bidafite guhindukira, bibamo guhindura icyerekezo. Niba wahoraga ureba ku ntege nke zawe, ku byo wishakiye, ugatangira ukareba ku byo Kristo agushakaho n'iby'Imana ikurebaho. Yohana rero azabwiriza avuga ngo nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri hehe, buri hafi. Ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Ibuka neza, iyo tuvuze ijambo ubwami, ubundi tuba tuvuga imbaraga, tuba tuvuga ubutware. Umwami ni umunyembaraga, afite imbaraga n'ubushobozi. Icyo avuze kiraba, icyo ategetse kirakomera kibuko, icyo umwami avuze gihinduka itegeko. Ubundi ubwo ni bwo bwami. Ubu rero abakurira muri iki kinyejana, ndavuga ko ibitekerezo byacu byarangiritse kumva iby'ubwami. Hari nubwo bigorana kubera ko twabaye ba demokarasi, ibyo abantu bashaka nibyo bageraho, abantu baritorera, abantu bahitamo uwo bashaka, umuntu wese afite uburenganzira bwo kwikorera ibyo ashaka. Ariko ubwami bw'Imana ni ubwami, si demokarasi. Ni ubwami, icyo umwami avuze nicyo kiba, nicyo gihari. Kandi ubwami bw'Imana ni ubwami buruta ayandi mami yose, kuko umwami yita ku bari mu bwami bwe. Ni nayo mpamvu Imana yakunze abari hehe mu isi, itanga umwana wayo kugira ngo umwizera wese agaruke mu bwami, kuko mu bwami hari ubugingo buhoraho. Mu bwami hari ubugingo buhoraho, mu bwami huzuye ubuntu bw'Imana.
ahangaha niho tugarurwa tukagira ishusho y'Imana yaduteguriye kuva kera, yaduteguriye kuba abantu bafite ubutware, bafite ubushobozi. Ariko dore umuntu amaze gutakaza ubutware, icyaha kirinjira, n'amabi yose araza, urupfu ruraza, indwara ziraza, n'ibindi byose birakubita, kugera n'ubwo bihinduka. Bimwe turabyakira tubyita ngo ni kamere muntu niko iteye. Turi abanyantege nke, umubiri wa muntu ni umunyantege nke, turarwaragurika, tugira gutya. Uwo si wo wari umugambi w'Imana mu Itangiriro. Ni nayo mpamvu tubona mu bwami bw'Imana hashobora kubaho kwirukana abadayimoni, kuko abadayimoni iyo bari mu muntu baba bari ahantu badakwiye kuba, ariko bahawe icumbi. Abadayimoni ni imyuka, ntago imyuka rero yemerewe kugira umubiri. Imyuka ntiyemerewe kuba mu isi keretse iyo ibonye umubiri iri buturemo. Niyo mpamvu rero tubona mu bwami bw'Imana Yesu avuga ngo abanyizera bari mu bwami bazirukana abadayimoni. Urumva basubirana bwa butware, bwa bushobozi bwo gukuraho ibidahwitse, umuntu agasubira mu mwanya Imana yamuremeyemo. Igice cya 4 rero umurongo waho wa 17, Yesu amaze kuva mu butayu mu minsi 40 yo gusenga no kwiyiriza, araza nawe ngo Yesu ahera ubwo atangira kwigisha avuga ati, umva ibyo Yesu yavugaga, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Ntago Yesu yaje kwigisha ngo nimuze mujye muri ritorero, nimuze mujye mugenda kuwa mbere kuwa kabiri mugire mutya. Oya, ni mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi, burabegereye, nimuhindukire. Icyo yavugaga, nimuhindukire mukure ibyiyumviro byanyu mu byamunze ibitekerezo, mu byamunze imitima, ari cyo cyaha. Muhindukire murebe ku Mana, kuko yabagaruriye ubwami bumwe yabateguriye kubamo kuva irema umuntu. Nimuhindukire kuko dore buri hafi, burabegereye. Imana ntikiri kure, ubwami bwayo ntibukiri kure, imbaraga zayo ntizikiri kure, zirabegereye kuruta uko mubitekereza. Icyo usabwa ni uguhindukira, kwihana. Mu gice cya 10 muri Matayo, Yesu yohereza intumwa ze kujya kubwiriza. Arababwira ati, nimugende mu midugudu y'Abisirayeli mubabwirize, mwirukana abadayimoni, abaha imbaraga n'ubutware. Urumva arimo arabasogongeza, kuko iki gihe bari batarakira umwuka wera, izi mbaraga bazihawe nko gusogongezwa. Ariko ubu nibwo buzima Yesu yateguriraga umuntu kongera kubamo, ubuzima bw'ubutware n'imbaraga. Mu gice cya 10 rero reka dusome umurongo wa 7. Umva uko Yesu avuga, nimugende mwigisha muti, ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Mukiza abarwayi, muzura abapfuye, mukiza ababembe, mwirukana abadayimoni. Mwaherewe ubusa, namwe mujye mutangira ubundi. Mwaherewe ubusa, nta kiguzi bisaba. Oya, icyo bisaba nuko muri kumwe nanjye. Rero ndabibahaye, nimugende, kuko ibyo nibyo mubonera muri Kristo. Nibyo tubonera muri Kristo, ni ubutware, ni ubushobozi bwa bundi Imana yaturemeye. Ntago ari ibimera gusa n'inyamaswa, ahubwo Imana yaravuze ngo batware ibiri mu isi. Mu yandi magambo, isi y'ibifatika, y'ibigaragara, Imana yayiremeye umuntu. Imana yayiremeye umuntu kugira ngo umuntu ayitware. Sindi busoze rero ntababwiye ko no mu minsi ya nyuma kenshi dukunda kuvuga ati ese Yesu azagaruka ryari, tukibaza ese nawe ko avuga ko nta gisubizo gihari, bimeze bite? Ariko Yesu hari igisubizo yatanze kandi kizima. Ngira ngo dusome muri Matayo 24 ku murongo waho wa 14. Umva amagambo Yesu yavuze. Yaravuze ngo, kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose, ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Yesu yavuze igihe imperuka izazira, ni igihe ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzaba bwabwirijwe mu mahanga y'isi yose. Icyo gihe rero imperuka izahera ko ize.
Ikibazo rero nshaka kukubaza wowe niba warizeye Kristo, ni ikibazo kivuga ngo ese uhangayikishijwe n'iki? Kuki uhangayikishwa n'imperuka aho kugira ngo ukore umurimo Kristo yaguhaye? Muri Matayo 28:19 yatanze itegeko, aravuga ngo nimugende muhindura abantu kuba bigishwa banjye, nimugende mubabwire iby'ubwami bw'Imana, mubabatize mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Urumva ni inshingano dufite zo kujyana ubutumwa bw'ubwami, nta bandi babujyana, ninjye nawe dukwiye kubujyana mu mahanga yose. Impamvu Imana itarimbura isi, impamvu Kristo ataragaruka, Petero yabivuze neza, aravuga ngo si uko Imana itinze isezerano nk'uko benshi babyibwira, ahubwo ngo ibigira ngo bose bihane. Umugambi w'Imana nuko abantu bose bahindukira, nuko abantu bose bihana bakaza mu bwami bwayo, kuko ubwo nibwo buzima yabateguriye. Tuzakomeza rero ahangaha. Uyu munsi twibazaga ngo ni ubuhe butumwa Yesu yigishije, kandi ni ubuhe butumwa ashaka ko natwe twigisha. Wibuke neza muri Matayo 10 abwira abigishwa be ngo nimugende mwigishe muvuga muti ubwami bw'Imana buri hafi. Arongera aravuga ati kandi imperuka ntizaza keretse igihe ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana buzagera mu mahanga y'isi yose. Rero ubwo nibwo butumwa Yesu yigishije, kandi natwe nibwo dukwiye kwigisha. Ubu rero ubutaha tuzakomeza twibaza ku kibazo kivuga ngo ese ni gute, ni irihe sezerano twahawe, kandi ni gute twongera kugira bwa butware tukabaho muri bwa buzima bw'imbaraga n'ubutware iyo twamaze kwizera Kristo. Ni iki bidusaba? Ndakwifuriza icyumweru cyiza rero. Buri wa gatatu hazaba hari ubutumwa bwiza bunyuze mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ndagushishikariza no gukora subscribe kuri YouTube account ya Pastor Jojo Kinyarwanda. Amahoro y'Imana bane nawe aho uri hose.